زاموك أرا زاموك أرا زاموك كراه أزاموك اللي ممشين كراه كراه muzimpamvu nzamukunda cyane aza akora ibintu abyitangiye rwose umunsi wa munsi batwaye ikombe ku cyumweru bagitwaye indi mu gitaramo neza ndababwira ngo mesa twaye kimwe naje ndatwara ikindi mureka mbabwire iyi bonane tugomba gutwara igikombe Ruka ibice cumi na ibice bibiri umurongo wa cumi na kane ninde wadufasha gusoma yes Ruka ibice bibiri umurongo wa cumi na kane mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi amahoro abe mu bo yishimira amen subiramwo Ruka ibice bibiri umurongo wa cumi na kane yego mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana mu ijuru icyubahiro kibi cy'iki cy'Imana no mu isi amahoro abe mu bo yishimira amen hanyuma no mu isi amahoro abe mu bo yishimira vuga ngo no mu isi cyangwa iwanje amahoro abe mu bo yishimira no mu isi Nijuru icyubahiro kibicike cy'Imana hanyuma amahoro abiwanje niryo jambo ry'uyu mwaka wo gusoza amahoro mwijuru icyubahiro kibicike ariko amahoro uyu mwaka amen abiwanje yes noneho aho handitse amahoro niyo ngiye kuvuga ngiye kubabwira amahoro icaricu kandi amahoro aganze muri wewe iri jambo ni ry'umwaka Imana yampaye ryo kurangiza umwaka hano kandi Imana ishimwe ko duhari gusa ndabivuga umwanya muto cyane ushoboka kubera ko nari natanze gahunda handi saa mbiri kandi nagerageje kubahakanira ko ntakije kuko nari nzi ko saa moya n'igice tuba twarangije ubwo rero ibyabaye nabyo ni ibindi byiza kandi byose bifatanyiriza heke mutuzana ibyiza none rero turihuta kugira ngo icyo tuvuga kigire icyo gikora mu buzima bw'umuntu kuko twabihahwe mbanze mvuge amahoro icyaricyo muri bibiliya handitse amahoro inshuro nyinshi sitafa moyo ninajua wewe ulinita mwaminifu kazi uliyoanza maisha ni mwangu na kwamini utaimaliza Oh, na kwamini
oh, taimaniza. Nashaka ko abantu bamwe banza gusohoka. Ngijuri chubairo kibe no misa mahoro kuboyishimiwe bagenda bihuta basanga Maria yararyamishije umwana mu buvurewe ngijuri chubairo kibe no misa mahoro kuboyishimiwe Imana icubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Imana ishimwe yaduhaye Yesu. Jewe ibyigisho byanje byose ni ukuvuga Yesu. Tavuze Yesu mba nsaho ntaho ntabwirisha. Ka ishingiro ryose ry'ubutumwa bwiza iyo buva bukaje ni ukuvuga Yesu. Ta Yesu nta butumwa bwiza bwavuzwe. Bibiliya iravuga ngo ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni. Ni imbaraga yiki? Y'Imana. Iyo mbaraga y'Imana rero ni Yesu. Ni ubutumwa bwiza budakoze iki? Isoni. Imana ishimwe yaduhaye Yesu. Kandi Pahoro yarabyanditse aravuga ngo uwo niwe mahoro yacu. Mureke mbabwira amahoro umwanya mutoya. Amahoro bitandukanye n'umutekano amahoro n'umutekano biratandukanye umutekano nuwo hanze cyangwa se n'uw'inyuma amahoro na imbere hanyuma ya mahoro niyo nshaka kubabwira umutekano ufite abawurinze n'abawushinzwe kandi Imana nabo nigize barinda nabo kandi bakaturinda neza kandi murabona ko dutekanye ariko amahoro turashima Imana yonyine yatanze amahoro kandi ayo mahoro yatanze ni Yesu Kristo pera kuri iki kintu Edeni Imana ire mu muntu ikamurema mu buryo ngiye kugera kuco nshaka kugeraho hariya dusoma ari no jambo nasoze Edeni Imana yayiremeye umuntu umuntu se waremewe Edeni Edeni mu yandi magambo isobanura amahoro ni amahoro Imana yaremeye umuntu mu buryo umuntu yari afite ubuzima bwiza kubaho neza nta kurwara nta kibazo na kimwe kiriho mbese muri Edeni ti woshatse ikintu kikwica ndikikwica kikakwanga kikavuga sinkwica kubera nta nyamaswa yaryaga indi kubera amahoro yari arimwo sekirite y'ubwiza bw'Imana bwagendagendaga muri Edeni kubera amahoro amahoro naganze umva mbabwire umuntu ashobora kugira umutekano adafite amahoro kandi umuntu ashobora kugira amahoro adafite umutekano ikimenyimenye nuko neza hari umuntu wicaye hangaha afite umutekano ariko adafite amahoro ndagira ngo nkubwire ngo uyu mugoroba wa none aka gatatu niko kanyuma ko kurangiza umwaka uyu mwaka ni umwaka w'amahoro amahoro naganze amahoro naganze amahoro naganze we amahoro naganze amahoro naganze amahoro naganze we amahoro amahoro naganze haleluya muri njara vuze ngo hehe tuzashishira ngo mubikari byiwe ngo tuzagira gute ngo tuzavuga amahoro tuzahumeka amahoro none duhi imana icubahiro uje we samusanga eh aru kumutimba turataramye duhi imana icubahiro Suza mugenzi wamubwira ngo amahoro. Amahoro. Satani aho icyo yakoze. Burya yashatse uburyo umuntu abura amahoro.
nico yarwanyije yarwanyije iki amahoro umuntu kuva umunsi yamukoresha icaha niwo munsi umuntu abura amahoro imana nayo mu mugambi wayo iravuga ngo nzongera kandi ngarura abantu amahoro ngo imare itanga amahoro satana atazasenya n'umunsi numwe ayo mahoro ni Yesu Kristo waje muri twebwe bibiliya yatubwiye ngo mwijuru cyubahiro kibicike amahoro abe mu buyishimira ayo mahoro rero niryo sezerano umuntu imana ahaye umuntu turashima imana ko dufite isezerano rikomeye rya mahoro za muri imana cyubahiro Israheli niryo sezerano cyangwa se nibwo bwoko imana yatoye izashorerana nabwo kugira ngo buzasoze isezerano yaraza abantu bose ku isi ibihera kuri Ibrahimu irabikomeza kuri Isake bibiliya iravuga ngo isezerano yari isezeranije Ibrahimu ngo irigira indahiro kuri Isake ngo irikomereza kuri Yakobo gukomereza kuri Yakobo muri Yakobo niho imana yiboneye umuryango muri bari abahungu be 12 na Yakobo iravuga ngo uyu muryango niwo uzashorana nawo kandi iravuga ngo nanze Yesayo kunze Yakobo Yakobo rero niwe imana yakomerejeho iryo sezerano nibo bana biwe bari ya Yakobo yagiye asezera bavamwe muri Yuda Yuda uzakomokamwe Yesu Kristo hanyuma rero isezerano natangira ariko ngo bave mu Giputa duhe imana icyubahiro none ko ndirinda kunezerwa cyane kugira ngo ntaza kugira nyine none imana ishimwe kuko asifiwe milala o wile bwe ebwengesa mwana mureke mbabwira makuru za muri imana icyubahiro Haleluya. Haleluya. Bwi amahoro. Ako amahoro ya Yesu be. Ako Yesu ni mwiza ba. Duhe imana icyubahiro. Ujewe samusa. Oh aruku muti. Ujewe samusa. Oh aruku muti. Ujewe samusa. Samuri mane fata bwe mureke mu mwanya muto tubastinge nanone kuko ni kwezi kwa nyuma ni imana ishaka cyane nashimye imana ko tugiye gusoza nyuma kamahoro tukaba tugiye gutangizanya undi mwaka amahoro iyo yebe ujewe samusanga ujewe nase ujewe samusanga amahoro tubanza kwishimira amahoro ya Yesu yaduhaye nimba ravuga ikindi cyiciro cya kabiri yawa Let's go.
ngi uyu mwaka batwita hata uyu mwaka namenye ibanga y'Imana yaduhaye namahoro abarozi batwitege abafumu batwitege uko dufite amahoro kandi ayo mahoro ni Kristo Yesu sha umeze umunsi wa munsi batwaye ikombe ku cumweru bagitwaye indi mu gitaramo
neza ndababwira ngo mesa twaye kimwe naje ndatwara kindi mureka mbabwira iyi bonane tugomba gutwara igikombe yamaze imyaka 26 nawe yabaga mu materaniro rimwe na rimwe atazi icerekezo tuza muri manshuhiro asifiki no uracuranze kubise no ingoma imana ikumugisha iyo ngoma nyine niyo kurangiza umwaka ndayumvise neze kubiteye mu mutima umutima urambwira ngo turataranye amaze imyaka 26 nawe ari impumyi atazi icyerekezo mu buryo Yesaya hanuraga agasuzuguro gakomeye cyane Yesaya yari umwirasi uteye ubwoba ariko ngo imyaka 26 ishize umwaka w'umwami uzi yatanga ngo Yesaya ngo abona Imana Yesaya abonye Imana zamuri Imana ishubahira Imana iguhumura amaso urangiza umwaka uhumutse amaso tidushaka abantu barangiza umwaka bakiri impumyi bagomba kubona mu izina ryanjye rya Yesu kandi icyo tugomba kubona Yesu buhanuzi bukomeye kuruta ubundi bwose ni ukubona Kristo ukamwereka abantu n'abantu bakamukubonamo nibwo buhanuzi bukomeye kandi buriya Imana irikunda cyane Imana ikunda ko tuyivuga tukayirata cyane twarata umwana wayo Yesu Kristo kuko nsiye duhaye namateraniro turimo navuga Yesu gusa w'i Nazareti duhe Imana ishubahiro Yesaya ngo abone intebe y'Imana ngo abone uyicayeho ngo abone abaserafi bayizengurutse ngo abone bariko barira imidirimbo ngo abone bariko bavuga ngo uruweru uruweru ngo igishura kigakuta mu rusengero aho kabona bariko baravuga abandi bakikiriza ngo icubahiro kibicara amahoro ngo abemwe isi yose ngo zicubahiro cyawe hanyuma ngo Yesaya ubwo ngubwo yabibonye gutyo ngo aravuga ngo nje umunyaminwa wiyanduye ngo utuye mu bantu banduye ngo ese nabigenza nte Imana iravuga ngo ubwo Yesaya tubonye arahishuriwe buri yagiye ku mukozi w'Imana ngo Imana yohereza marayika ngo amukozi kandi akajya kumunwa ngo aramubwira ngo genda aravuga atanga itangazo aravuga ngo ninde twabona akaja kudukorera Yesaya aravuga ngo ndi hano umwami nduma dukeneye ko abantu bakorera Imana bafangwa bakozi b'Imana bagakorera Imana Yesaya kuva uwo munsi mugende musome guhera ku gice cya 6 ukageza ku gice cya 66 Yesaya nta kindi kintu yigeze abona n'ubuhanuzi bwa mbere y'igice cya 6 n'ubuhanuzi buhindutse Yesaya umunsi yabonye umwami w'amahoro uwo munsi niwo munsi Yesaya atangaje usere Yesaya mbere yo kubona Yesu wabanje kubona abona Mariya mbere y'imyaka 70 abona umwana w'umukobwa imyaka 70 ngo abona twite aravuga ngo umwara azasamira bwana sifi haleluya ngo azabyara umuhungu nako ngo azabyara Emmanuel bisobanura ngo Imana iri kumwe ngo agere hakurya hariya arasura abona Yohana aravuga ngo ijwi ry'urangura mu butayo ngo agere ku gice cya 9 aravuga ngo umwana yatuvukiye haleluya uko yabivuze Yohana Yesaya yabivugaga Yesaya ntabwo yahanuraga mu rusengero huko Yesaya hanuraga mu muhana mu mugi agenda agirukanka ahubwo yageza arirukanka none akagenda abwira abantu ngo umwana yatuvukiye ngo duha umwana w'umuhungu arangisha avuga amazina y'iwa 5 aravuga ngo n'ubigitangaza ngo Imana ikomeye data wa twese mwamuhoraho umujyanama hanyuma ngo umwami w'amahoro iryo zina rya 5 niryo zina rikomeye kuruta ayandi yose le vere de la Saint Paul
nimuvuga ngo umwami w'amahoro umwami w'amahoro abahanuzi bose bandi bagiye bahanura bato bariya bamikana ba Hoseya bose bagiye bahanura ubuhanuzi babinyuje muri Yesaya bagendaga bakopera ubuhanuzi bwa Yesaya bose barabirebaka bibiri zivuga mu Baheburayo izivuga ngo babiroraga biri kure ngo bakabyishimira ngo bakavuga yuko arabashitsi nabimukira ngo kandi anga bavuga batyo ngo bashaka gakondo ishoko kuba nziza reka mbabwire do Imana cyo umunsi Yesu avuka asifikwe haleluya uje we samusanga ho naru kumutima uje wasomye numunsi Yesu avuka habonetse ingabo z'abamarayika habanje kubona akamarayika ukomeye aramanuka asanga bungeri ndagira ngo nanoire turacayirimo asanga bungeri amaze kubageraho bagira ubwoba kuko habaye umuco mwishi ngo bagira ubwoba bahinda umushitsi ngo arababwira ngo mwitinye ngo mbazana inkuru nziza gakiza ngo kazakwirisi yose ngo arangije ngo abona bamude bamarayika basanze wawundi ariko benshi batabarika ngo bari ku rwego bari kubazamuka abandi bamanuka ngo bari ko baririmba indirimbo imwe iyo ndirimbo niyo yaririmbwe bwa mbere hari indi ndirimbo nayo yariswe kuririmbwa hari ya gatatu izaririmbwa ubundi ni ndirimbo zitatu za muri Imana cyubahiro yo haleluya haleluya mise turimo hamaze kuririmbwa indirimbo zibiri hasigaye imwe ndirimbo ya mbere yaririmbwe ni ndirimbo ya Mose bambuka shamu ndirimbo ya kabiri n'umunsi w'amareka bamanuka bakaririmba iyo ndirimbo twasomye iya gatatu ni ndirimbo tuzaririmba tugeze mu ijuru za muri Imana cyubahiro haleluya ya Bibiliya yambwiye za muri Imana cyubahiro Bele besante ta kolongo yokoyosa Bibiliya yambwiye ngo bamareka bari ko baririmba ngo mwijuri cyubahiro kibicima ngo no mwisi amahoro kuva umuntu amaze gukora icaha nta amahoro yigeze asura kwisi yigeze asura kubaho kwisi umunsi Yesu yavutse wa mwana w'uruhinja na amahoro yarabonetse abamareka nibo bari bazanye inkuru nziza baravuga ngo amahoro abaye turashima imana kuko muri byo yaravuze ngo turashima imana kuko twavuke ku ngoma y'umwami wacu Yesu ngo iyo tuvuka ku ngoma ya Satani ngo none tuba twihibye ngo Yesu tumukunde cyane ikintu cyantangaje nje gusoza mvuga ibintu bibiri haleluya uwo mwami w'amahoro nayo Yesaya yarabihanuye ku gice cya 61 haravuga ngo umwuka w'iteka ari muri njyewe ngo yansize amavuta kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza ngo yantumye ngo kubohora imbohe abo gana bafite ibibazo batafite amahoro ngo no kukura ibisenzegeri ngo no gutangaza umwaka w'ingabazi haleluya Yesu amaze kuvuka arakura amaze gukura gatoya ikintu Yesu yakoze yiriwa abana n'abantu mu masengesho cyane Yesu ikintu yakoze yagendaga agira abantu neza muri mje yaravuze ngo popote alienda atenda meme kubabuza amahoro ariko ejo bundi nasomye abantu babiri barantangaza Imana ihimbazwe kuko ico ngico ariko ntarakigera ngo buce Yesu agiye gusezera abigisho arababwira ngo le betansime ekelevor hari umunsi umwe yababwiye amahoro lelo metansere hari n'undi munsi yabonye Yerusalemu banga kumukingurira cyangwa banga kuyinjira arababwira ngo yaba mwari muzi cabahesha amahoro ngo uyu munsi ngo mbamuhishwa amaso yanyu reka mbabwire neza Yesu umunsi umwe yabwiye abigisho za muri Imana cyubahiro deyo haleluya haleluya abwira abigisho arababwira ngo nimuze hano mwese 12 bose baraza arangije ngo arabatuma arababwira ngo nimugende mu mudugudu ngo mubwire abantu muri uwo mudugudu inzu muzaza mwishiramo muze mubabwira ngo amahoro amahoro nabe muri mwe ikibazo cyose kirimo cyose kigakemuka ikibazo cyose kirimo kigakemuka ngo kandi utakira yo mahoro ngo amahoro muyagarukane buriye yarababwiye imbaraga amahoro kandi ni imbaraga z'Imana kuko Yesu Kristo ari we imbaraga zacu hanyuma rero haleluya umunsi umwe yageze mu isinagogi ndashosha ariko Yesu yagaza ruhura barushe bacu ikintu cyari kukubujije amahoro muri uyu mwaka wa 2022 uyu mugoroba n'undi wese utwumva kubera iyi tugiye kuja muri pratique dushingiye ku ijambo ry'Imana ikintu cyose kikubujije amahoro gisezererwe mu izina ryande
Zamuri Imana icyubahiro. Dio. Ujewe samusanga. Ariko ndimuhabona hano hantu. Mwebwe nta kintu bamubona muri rusengero.
Timamo onu bwiza bw'Imana bw'urukano. Gahageze. Haleluya! Kole farde. Ela rotatime o gardes. Umwana yatuvukiye. Wa umwana w'umuhungu. Wa umwana w'umuhungu. Woni Yesu Kristo. Beleza mele. Andi na totte pesi. Ne ple elogreza la gre. Wangi na mondi. Haleluya! Wakusaga kunga buke ya tukiru kwa buke. Gira sozi. Ayi, mana nyiri hewe. Sozi. Yesu we shuti yange ushime wewe wamindu yumana wisezera no Yesu we shuti yange ushime wewe wamindu yumana wisezera no Yesu we shuti yange ushime wewe wamindu yumana wisezera no Yesu we shuti yange ushime wewe wamindu yumana. Tukitegura kwari twetwe tutobona kazi mu yandi magambo turasa naho twabaye babihondwa ibintu birahindutse. Haleluya wa Siva uyu ni umwaka wa Madina tata lande defi n'ijwi cyubahiro kibicimana cangone no muwanje amahoro agomba kuba yego leve trima. Uwamugore zamuka ngwareka gondana itonde gato itonde gira bishop azase itonde wikwihuta ndaguhamagara ruse yemwe uwamugore yararwanya imyaka 18 agondamye umugongo noneho yasagiye gusoma abona umuntu uruhijwe kuko gumwami w'amahoro yinjiye mu sinagoge ntabwo Yesu yobwiriza hari umuntu ubuza amahoro. Abafarisayo bose baraho bariko bareba aka gatatu iki gicaniro mukitege 2023.
bishop ni urubuze kugukoraho kandi nagukoraho radukozeho twese umuntu wese uhetamishijwe n'ikibazo runaka ndi ni wa munsi wacu tugiye kwinjira muri 2023 ah haleluya baragasima nuko ari wanyu tangaza amahoro kandi ayo mahoro naye Yesu Kristo za muri mana cyubahiro atine ijambo riza ryirukana abadayimoni muri bibiri karmeteje ni ukuvuga ngo amahoro naganze Ah! Umuntu uhumanijwe n'ikindi cyacu cyose. Eh! Injaha no guhumana. Kandi biguhetamishije umugongo. Mu bintu biza bibabaza bigasenya bikica. Kandi biza bikubwira umutima wako kubwira ngo ndi gito. 2023. Ugomba gukizwa mu izina rya Yesu. Kuko umwami w'amahoro atashi wawe. Haleluya! Wa muda. Yamasambuka. Namukoraho twese arabadukozeho Yesu ngo yagize gute Yesu ngo yamurambise kiganza ngo muri ako kamwanya ngo aragororoka ngo hagarara yerende haleluya haleluya simana asifiwe sa haleluya simama uende umeponywa na Bwana bisho ngaho kora acte yo kumukoraho arashaka ko amubwira amakuru umukoze kiganza Skovio nawe nagukoze kiganza wamuhaguruka ujine uko wagiye mu cimbo cyacu twese nabandi batarahangaha abahetamishijwe nibibazo bikemuka mu izina rya nde rya Yesu tugomba kwinjira mu wundi mwaka dufite amahoro ya Yesu Kristo ngaho bishop tumuha mwanya kanole tasi prile gremi groma era pare ili gremi groma li sere turatwitsa imbaraga z'abadayimo mwizi na rya Yesu prile greme ngoza uzina ka Yes hingana na dayimo amahoro nawe kwa yabusi ahora na ganze amaraso so ya Yesu basika
Maraganza. Hallelujah. Yesu umugabane yadusigiye. Wanditse muri Yohana. Yaravuze ngo mbasigiye amahoro. Ngo amahoro yanje ndayabahashya. Kandi ngo sintanga kuko bisibatanga. Ngo nimuhumure naneshejeje. Umva kubwire. Dufite umwami w'amahoro. Watsinze Satani. Hashimye izina rya Yesu. Watsinze Satani. Paulo arandika mu Baroma. Aravuga ngo Imana nyira amahoro. Gwizamena kugira Satani. Ngo munsi y'ibirenge byanyu vuba. Munsi y'ibirenge byanyu vuba. Muri uyu mwaka, muri iyi minsi itatu isigaje. Zaburi Imana ishubahe. Ha! Gira mugenzi wangu akira amahoro ya Yesu. Akira amahoro ya Yesu. Mubwire ngo ijira muri uyu mwaka n'amahoro. Ijira n'umwaka amahoro. Amahoro naganze. Amahoro naganze. Amahoro naganze. Iryo niryo jambo ry'umwaka rya 2023. Mwamwayi nako tina. Nimubwire amahoro ya Yesu Kristo. Amen. Mangusuranga uke. Kandi amaraso ya Yesu. Tazigera shiri baraka we. Amaraso ya Yesu. Tazigera shiri baraka. Thank you.